Uyu muturage yitwa Kayisabe Felicien asanzwe akora akazi ko gucunga umutekano mu murenge wa Muhima akaba ari Reserve Force gusa avuga kuko bakoraga operasiyo ya nijoro ngo baje gufata ibirya barezi umwe muri bagenzi wabo ngo agaca inyuma akajya kureba aho ngo bafashe ibirya barezi ngo akabaka amafaranga agera ku bihumbi bigera ku ijana ngabe yabibasubiza bityo ngo uyu muturage witwa Felicien yabimenya ngo akabigeza ku nzego bireba ngo kuva icyo gihe bakimara kumenya ko yatanze amakuru ya bagenzi be ngo bari ayo mafaranga avuga ko batangiye kumuhimbira ibyaha ndetse kandi ari nako agenda afundwa bya hato na hato ngo ibi byose ubiri inyuma akaba ari operation ngo w'umurenge wa Muhima Kayigire Theoneste kuri ubu ngo bakaba ngo nta mutekano na munsi afite nk'uko yabitangarije BTN TV ibazo mfite ndi nakoraga akazi k'umutekano mu murenge wa Muhima mu gikundi kiba cyambaye civile gifata ibisambo dukora operation yo gufata ibiryo abarezi umwe mwabo dukorana asubira inyuma areba umuturage twafatiye ibiryo abarezi aramubwira ati mpa amafaranga 100,000 komandara yantumye ibiryo abarezi abirekure jyewe mbimenye ndabiripotinga kuko ibyo bintu numvaga bidasobanutse birangira ubuyobozi bwemeje yuko amafaranga y'uwo muturage kubera bari bakoresheje imodoka y'umurenge w'umutekano agomba kuyasubizwa ku murenge waba usebye ngiye kubera natanze amakuru bahise banyirukana mu kazi mu buryo butemewe gusa ariko ngo yagerageje kubigeza ku nzego z'umurenge ariko ngo nta kintu na kimwe nabo ngo bigeze bamufashe ngiye kubera natanze amakuru bahise banyirukana mu kazi mu buryo butemewe banyirukana bitunguranye kandi nta kosa mfite inzira yuko natanze amakuru nabizwe IS w'umurenge mbibwira segita komanda nanahamagaye no ku Reserve Force mu karere mubwira ikibazo ko kimeze avuga ko kandi ngo byaje kurangira yirukanywe mu kazi ikindi kandi ngo naho yabanaga na bagenzi be ngo baje gusohora ibikoresho bye nk'uko bigaragara mu mashusho ngo bakabijugunya hanze kuri ubu ngubu ngo akaba nahafiteho kwerekeza yababwira ngo ko ndi muri Reserve Force ndajyamo ndani cyangwa baramu mu mudugudu bambwira yuko ngo bakibiri kubitekerezaho njyamo ndani abandi bari Reserve babaza impamvu bavuga icyo bari kunyega bibura urungano birangira segita komanda kapiteni Branchard yemeje yuko ngo anyirukanye mu kazi ngo kugeza ngo igihe azafatira umwanzuro wa nyuma nuko banyirukanye mu buryo budasobanutse n'iminsi 15 nari maze gukora ntabwo bayimbembe ikibazo mfite ni uko bakomeje kumarasinga bakaba basohoye n'ibintu byanjye bakabita hanze nsohoye bakabijugunya hanze ntibananteguze kuko ubu nta kazi mfite nta n'amafaranga mfite iwacu ni mu karere ka Huye n'umuryango wanjye ntabwo ubizi ko mfite ikibazo ntabwo nahita mbona yo gukodesha cyangwa ngo ngi iwacu BTN TV ku murongo wa telefone ubwo yavuganaga n'uyu mugabo bavugwa ko ari ushinzwe operation muri uyu murenge wa Muhima tumubaza ku kibazo cy'uyu mugabo avuga ko yirukanywe bitewe n'amakuru yaje gutanga yabigarukagaho muri ubu buryo avuga ko atari umuyobozi ngo w'uyu Felicien ahubwo se genda umuyobozi w'ahubwo mubaze neza ashobora kuba yibeshye kumenya ko ndamuzi ariko ashobora kuba yibeshye mubaze neza ku ruhande rw'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima Madame Mukandori Grace yavuze ko iby'iki kibazo ngo yaje kukimenya ariko ngo yari ataracyinjira mu mizi kuko ubwo yashakaga kugikurikirana ngo abashinzwe operation muri uyu murenge wa Muhima n'ubundi ngo bamubwiye ko ari inama barimo ngo gusa nibaza kubisoza ari bufate ubuyobozi bwa Reserve Force muri uyu murenge wa Muhima akaba yabahuza n'uyu mugabo bivuga ko yirukanywe ngo iki kibazo bakaba bakivugutira umuti babivuga nuko abayobozi be bo muri Reserve batari bahari mu nama mu gitondo bari bagiye mu yindi nama ariko nari nategereje ko bari buze tukabivuganaho kuko birasaba ko duhura nawe nawe ku giti cye nawe abayobozi bafashe ibyo byemezo ko ababivuga barabivuga ukundi baragaragaza ko yagize imyitwarire mibi agasuzugura inzego z'ubuyobozi agashaka kurwanya Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali nararumbije niko bimeze imva Uganda
yaravuze kari yabahujije ariko hari nabo basizemo nta site bafite ariko ubwo niba uri umujyanama w'ubuhinzi nkaza nkagupfunda bibiri wansizemo Ninyongera musaruro umukuru w'igihugu yageneye abahinzi mu rwego rwo kongera umusaruro mu buhinzi. Bamwe baturage mu kagari ka Nturo mu murenge wa Rwaza bakiri bamwe mu bajyanama b'ubuzima kuba hari ikiguzi ngo bakwa ngo bone kuyihabwa. Ibyo bemeza ko binyuranyije n'amategeko. Ikibazo dufite hasohotse imvaruganda. Bamaze iminsi badukoreye amatarasi. Imvaruganda bavuga ko hari kuja ku murenge twese tukayibona. Twaragiye tuhageze baratwandikisha baradusenyesha maze kudusenyesha raporo maze kuzibika twimba Rwanda baratwirukana ngo ntawe barayitwima turata kandi liste bagaragaje ko imba Rwanda buri muturage wese wanditse agasinya yamugezeho kandi ntayo twabonye kwasinyishijwe na goronome w'umurenge nawe yarahari n'abadaso imba Rwanda badusize mu kibuga barayitwima waruza kuri byo bijumba bakabitwara kuzuka kabane imba Rwanda ntiyabitwe kuko bari bamaze kugirimba gore twaratashye ubwo nyine uwari wahinza heza yarasaruye wari wahinza habi yarabutaje ariko ubwo niba uri umujyanama w'ubuhinzi nkaza nkagupfunda bibiri wansizemo imvaruganda ndayibona ariko utarabonye bya bibiri yaratashye imvaruganda yarabuze abaturage bose barayibuze abayibonye n'abagiye baratangaza njyanama w'ubuhinzi ngo bayafite iyo nk'izo mvaruganda zo mu masite ubu twebwe dufite mu masite mu gishanga ubu ntayo twabonye nk'ubu niba umukuru w'umudugudu bamwandikiye bati baraje gufata imvaruganda we ari yandikiramo babandi baramuhe icupa naho twebwe ntayo tumuhaye ntajya duhaga ntayo nta ninje nta ninusu nabonye ntayo baduhaye n'abayibonye nabo ngabo bafite ingufu none se ubu kubona na Rwanda n'uyu mugabo ukubona two twaba kimwe bakomeza bagaragaza ko ibi biri gukoma mu nkokora umusaruro wari witezwe mu buhinzi mu gihe hari abahinze nta nyongera musaruro bashyize mu mirima yabo byateje inzara urabona nyine uyu muntu adahinze ahingira ku gihe ntiyafumbira kabura imyaka ntabwo yagenda neza none uri mva Rwanda yibuze kubumbese ni myaka ntabwo imeze neza bakomeza basaba ko nabo babona inyongera musaruro mu rwego rwo gutubura umusaruro mu buhinzi hari bipfirana ntago twaze mugomba kutukorera ubuvugizi mukamwakemurira igeze tubone mva Rwanda duhinge nk'abandi izi mbogamizi abaturage bagaragaza ku murongo wa telefone tuvugana na Dushimire John umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rwaza ku ngamba zo guha umurongo iki kibazo yagize ati sinzi ahantu nagiye mbyumva bimo ariko mu bihusho ko sinbyumve neza ko bashobora kuba batarakurikira mu mabwiriza haramutse hagaragaye umuntu wabikoresheye mu bundi buryo bwo kwijyana iyo cyangwa kwinyuza ku ruhande yewe ni ibihano rwose ntabwo byemewe ntabwo byemewe ubwo rero hari ahantu hashobora gukemangwa ko bitagenda neza aho ngaho ni ukujya twashyira ijisho ni ugushyiraho ijisho ku buryo hari igihe ubona nk'ari nka hari igihe ukemanga nk'ahandi kuko abaturage baba badafite ingufu wenda abayobozi babegereye bakemangwa ko bitari buze kugenda neza tukabegera tukabereka amabwiriza n'uburyo ikoreshwa kugira ngo hatagira umuntu uvutswa ayo mahirwe kandi amahirwe aba yatanzwe kuri buri muturarwanda wese nk'uwo muntu aramutse agaragaye bikagaragara nyuma cyangwa bikagaragara mbere ko yarenze ku mabwiriza ko yafashe ifumbire wenda akanyuza ku ruhande cyangwa kuyiha umuturage akagira wenda umuntu akayibona ari uko ari ikindi atanze rwose uwo muntu rwose hakwitabazwa ubutabe uwo muntu ntabwo rwose twamuzana imbere y'abaturage akagawa imbere y'abaturage yakomeje asobanura ko ubwo umuyobozi w'akarere ka Musanze yasuraga umurenge wa Rwaza basobanuriye hamwe amabwiriza yo gutanga inyongera musaruro ariko ko bagiye gukurikirana aba bararenze kuri ayo mabwiriza yo kuyitanga kuko ari inkunga yatanzwe n'umukuru w'igihugu kandi ikaba itanagurishwa Jean-Pierre Kamanzi BTN TV mu majyaruguru y'u Rwanda ndi mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare ho mu murenge wa Musheri mu kagari ka Nomo ahatujwe bamwe mu baturage batishoboye kuri ubu bakomeje gutabaza biturutse kubiza inzu batujwemo zarabasenyukiwe ndetse abandi bakaba banagaragaza yuko nta n'ubwiherero bakigira nk'uko bamwe mu twaganire babidutangarije twari ducumbitse ahantu bakatuvana
twaje tuzi ko tujya mu mazu meza twahagira amazu agatangira gahirima gasenyuka cyane twabimenyesha umurenge umurenge ukaza wahagira wajya kuyasana nabwo bikananirana bakongera bakigendera twongera tukamuhamagara twabahamagara bakatubwira ati byarananiranye no gushaka uburyo natwe tubigenze kandi twatamaze nk'imyaka itatu n'itatu ariko ikibazo tuba dufite cyane ni ikinzara inzara idahari twabyikorera tubonye ubutaka nicyo kibazo dufite cyane ikibazo dufite n'ikimibere nta kuntu tubaho rwose amazu arimo kudusenyukiraho tumaze hano imyaka ine nta gatakika tugiye two guhingamo ubuzima ni rero nihenda kutumara bakomeza basaba ko ubuyobozi bwakagombye kuba bwagira icyo bukora kugira ngo iyi mibereho mibi barimo bashobore kuba bayivamo igisubizo na gisubizo baduhaye baratubwira ngo bazaza bidukorere twarategereje byaranze amazi nk'umwaka ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Nyagatare inshuro zose twamuhamagaye kuri telefoni ngendanwa ntigeza twitaba ndetse n'ubutumwa bugufi twamuhaye ntigeza busubiza gusa usibye iki kibazo cy'izi nzu zikomeje kugakora aba baturage nk'uko bigaragarira amaso bakaba bafite ubukene bukabije Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyagatare ho mu burasirazuba bw'u Rwanda mu murenge wa Musheri.